Z'amoko koko bakubitwa. Ukuri kw'Imana, mukecuru, yongeye. Bakubitwa n'inkuba, ndagira igihetekero. None se urabona nunyirukana ndi bujye? Utinya Imana, ngaho utinya Imana, uri kumfata ukanyirukana, urabona ndi bujye? Ariko se ngewe muragira ngo mbigenze nte? Muragira ngo mbigenze nte? Uragishyira hehe se? Nyamara ndagukubita nk'izakabwana kaneye mu rugo. Uragishyira hehe? Ndagishyira hese? Ntabwo ndi mu rugo. None se biri kunyohereza kwa mama we? None se wasanze njye? Basi ntabwo mbishaka. Kuki utabishaka? Kuki utabishaka? Kuki buri gihe umbwira ngo ntabwo ushaka kujya kwa nyoko? No kubera iki? Mama afite undi. Kubera ko mama muza hano mukikora ibyo mushaka, mukikora ibyo mushaka, ntawe uzana udukwi, ntawe uzana amazi, mukajya aho mukangatwa, nashebetse, nashebetse. Nababwira ngo mujye kwa nyoko, ngo ntabwo mushaka kujyayo. Ni iki Mama gituma afite undi utabishaka? mugabo. Inde? Ntabwo nzi urugabo rw'urusaza basigaye babana. Ni urwo rugabo se? Niba ari urwo rugabo, ko ruza rureba nyoko, rureba wowe, ibyo se birakureba? None se ngiye kuba hano ngaha hari ikibazo? Igituma utaba kwa nyoko ukibanda hano ni igiki? Ni uko mama afite undi Niba mugabo. afite umugabo, uragira ngo agire ate? Uragira ngo umurongore? Ntabwo wowe wagira amatwi yawe yarapfuye, wagira ngo ntabwo wumva, usaziye ubusa. Ubundi se ako kajogo nyoko n'ubushizi bw'isoni wabushyira kuri nyoko, ko ari igihe muhimbiraho? Uranyimyoza, uranyimyoza. Uranyimyoza wowe. Ntabwo ari wowe utari kunyumva. Uranyimyoza. Nari maze kabiri. Wasubiye iyo wari uri se? Ubundi uje nagutumiye ngo nyoko afite umugabo, niba none uragira ngo amureke? None se ko nta mugabo ufite, kuba naza hano ngaha, reba icyumba kimwe, icya kabiri, icya gatatu, ubu nabura ahantu ndara ndi hano ngaha, wagira ngo inzu yose Wavuye uyiraramo. aha, wavuye aha, n'abandi bose baragenda, shanse garaha jyenyine di. Nanjye mfite igisaza kinyenanuraho, ntabwo ibyo nanjye ntabivamo. None urahunga nyoko ngo wo kumubangamira, ukaza kubangamira jyewe. Niyo mpamvu uri kunyirukana. Nanjye mfite umugabo. Niba nyoko afite umugabo, nanjye mfite undi. Mvira ahangaha agasanga nyoko. Nakwiye kubera ko mwese muri abasaza. Ujye uza unsure, icyo mfite nguhe. Naho ibyo kuvuga ngo uricara ahangaha, ntabwo wicara. Mwese ari kubahe? Eh? Ari kuba uwo musaza. Inde? Uwo mugabo wawe. None se uragira ngo abe? Mwaragize se, mwateye igikumwe? Ariko gutera igikumwe nibyo bivuga Ubwo ko arashaka kugutwarira imitungo. Nyahaha. Ubu yabonye ariwe mukecuru hano ngaha. Ariko umukecuru ni nde? Umukecuru ni nyoko na nyoko wanyu. Ubwo wasanga ari n'agahungu k'agasore. Gahunga igihugu, abandi ujya kumagurukiraho. Ndi kukubwira, ubwo wasanga ari agahungu Ariko uyu nta mwuzukuru umurimo, ngo abuzukuru k'agasore. Reka bararyoha. tujye tuganira. Tuganira ibiki, ko nawe uri nyiragashinga ihembe? Nese Kera ufite kuwagushingamo imyaka ingahe? imikono. Imyaka 25. Barashaje. Tutakicara tukaganira? Ku buryo ujya kuvuga ngo ndashaje, ugasazira inyuma y'igihugu. Oya, reka mbanze nkubwire, ubwo wasanga ari n'agahungu k'agasore. Nakubwiye, Uri wavuze ngo ni ntiwaba umusaza. kwa nyoko, ngo nyoko afite umugabo. Afite Uwo mugabo umugabo. wa nyoko, ko ari uwa nyoko nyine, niwo washaka. Arantereta kandi njye ntabwo mba mbishaka. Nese arajya gutereta mama, aterete nanjye? Wagiye kuba muri za nzu z'ibibuti se bajya kubamo, niba ubona. Zishyura iki? Wakwicaza na nyoko mukaganira. Ntakicaye kwa nyogokuru wanjye. Nyogokuru ni nyogokuru, nyoko ni nyoko. Uzicare na nyoko umubwire uti: "Mama rero, uyu mugabo wawe iyo utari ahangaha sinzi ibyo ambasa." Hanyuma ujye inama na nyoko. None se urabihisha nyoko, ukaba aribyo uza kubibwira jyewe? Ndajya kwirukana uwo mugabo wa nyoko. Ese nyogokuru, turetse ibintu by'ibiki n'iki, si byo, wemeye nkaba hano ngaha, ikibazo cyaba kiri? None kutinya habaga. Bazaza mbyuka nkakora Ukabya. ibintu. Yewe we, yewe, nta mirimo Nimba ari yawe. n'agahungu. Imyaka wamaze aha wakoze iki? Nzajya nyikora. Ubu ni agahungu kari kuza kakagushimashima ukumva wasaze. Ubu niyo mpamvu wataye amagara, uri gushaka kunyirukana. Ubwo ufite ubwoba ko nikambona kazahita kaza None kakabona. kuvuga ko uwo mugabo wa nyoko agutereta se, uwanjye nawe nagutereta? Ntabwo azantereta ese? Ubwiwe n'iki se? Ni uwo mu cyaro, ntabwo namwemera. Uwo mu cyaro nibo batereta n'abaho. Ubwo iyo bahaza urwagwa, azaza yahaza urwagwa, yarufigije se ananirwa. Azaza uzana ibingendo. Ujye he? Ngende. Ariko wasanze nyoko wa mwana, cyangwa nawe niba wumva ukuze bakagukingira. Cyangwa ufite abagabo benshi, ntabwo ari. Ninshaka ngire batanu. Umugongo ni uwanjye, ibitugu ni ibyanjye, amaguru ni ayanjye, amatako ni ayanjye. Ntabwo uza kumfatira amatako. Aho bashyira ni ahanjye, ntabwo bashyira muri nyoko cyangwa bashyire mwa wawe. Bose abagabo batanu. Nakubwiye ngo ninshaka ngire bangahe. Ariko nyogokuru. Nareze nyoko, ndera abasaza be, ndabarera, nditonda, nkora akazi kabi, barakura bajya mu ngo zabo. Nyoko arashaka, arakubyara. Igisigaye rero Sogokuru nanjye amaze nimundeke. imyaka 10 n'ingahe apfuye. Mundeke, mumpe amahoro. Sogokuru amaze imyaka ingahe? 10 Ntacyo n'ingahe? uzaza gihari ngo nyikwire. Uravuze ati uri kumusimbuza abagabo 10 na bangahe? Ntuvuze ngo reka musimbuze umugabo umwe, ahubwo ugiye Nakubwiye kumusimbuza ko mfite abagabo 10 bangahe? na bangahe? Uravuze ngo nyoko afite umugabo, ndakubwira ntese ko utinya umugabo wa nyoko, none nanjye nkaba naramushatse, bizagenda gute? Ese ubundi washatse umugabo w'icyo usaba? Yesu, urambaza icyo ubundi? Ko ushaje, washatse umugabo w'iki? Buriya rero umuntu ashaka n'amahoro, ashaka no kurya ibyanjye, ntabwo yanyita mukecuru. Akira bagiheka bati heka ibyo uheka, haguruka, genda nkwereka aho tujya. Bayo bayo. Genda, heka, heka ba mwana, genda, ntungarukire no mu rugo. Niba ari ukwanga twujya uza wanga, ndagukubitira ahangaha. Nawe reka. Nicyo ushaka, nicyo ushaka. Ahubwo wowe ushaka iki? Ntabwo ndi buve hano ngaho. Urahava nabi, jya Naho kwa mva, nyoko. Naho mva. Urumva? Turareba icyo uri buntware. Urakora iki? Ahubwo wowe urakora iki? Uru rugo ni urwa Yagiye, yagiye mu cyumba nibeshye, noneho unankoreho. Hehe. Nawe urambwira nimba uru rugo Icyumba Aha cyanjye? Reka nkubwize ukuri. Aha ntabwo ari kwa Nupfa. nyoko, nta nubwo ari kwa so. Nupfa. Nimfiki, nimfiki. Nupfa hano hantu, mama azaza kuhafata umugabane. Ye. Aho hari n'abavandimwe, uri Ye, kumva? ntabwo. Rero ngo Okay, genda. mu gihe hano hariho umugabane wa mama, ngomba kuhaba. Ntabwo rero ndata. Nutahaba. Umva, wakashishwa we. Nutemera ko mba hano, ndaguteza famille yose ko washatse umugabo, baguteranireho. Okay, genda, genda ujye kumuzana ahangaha, ahangaha, wakashishwa yakunteza ngo nyoko, nta n'isoni. Ntabwo ndapfa aho gutanga iminani. Ninjya ndakubwiye ngo zinga amabingo ugende. Naho njya. Niyo zakumiyeho uvanye za cité za Kigali, ngo uje ahangaha, wowe waragiye ufite Naho imizi ugera mu mugongo. Ubwo ufite agahungu k'akana, ubundi gute nk'umugore nkawe wifata ugashuka abana bato? Genda uzane nyoko, umubwire ko nashatse umugabo, ihute. Washatse umugabo se? Washatse akana k'agahungu gato. Uramuzi se? K'aka Wamubonye? Jackson. Wamubonye? Ubundi wajya umenya ko ushaje, urajya gushakana Icyo n'utwana. kintu we nicyo ndi gupfa nawe. Icyo kintu cyo gusazanya, gusazira inyuma y'igihugu, we nicyo ndi gupfa nawe. Niba ushaka kurya ibyanjye, ntukanyite mukecuru. Mukecuru ni nyoko na nyoko wanyu. Ubwo ngubwo waragafasha ako Ariko kana. ubundi urabaza? Wagashukishije amafaranga. Ubundi urabaza iki muri uru rugo? Ntabwo aragenda yo ngo usanga ngo ubwo buguru bwasobanye, ngo mbusobanure. Ya mbwakazi y'umwana igiye kuza kunyurira ra. Ihi. Ariko naruha, naruha ngo nyina yashatse umugabo, none aje guhungira aha. Ni ngeze namuhe, ariko ye nanjye naramushatse. Se wa mwana we, urashaka iki? Ahubwo wowe urashaka iki? Kayira, usohokera ahangaha, urashaka iki? Hano ni mu rugo. Hano Ni kwa ntabwo ari kwa nyogokuru. nyoko. Wowe tujyane kwa nyoko, wowe tujyane kwa nyoko, mubaze impamvu akwirukana, impamvu ataguha ibyo ukeneye, kandi ari we mwana we w'imfura. Kandi ari we nshaka kumpa ibyo nkeneye. Indeze? Wowe. Kuki se ari ushaka ko mbiguha? Kuki zabwo atari wowe ushaka kubimpa? Indeze njye Uri narakubyaye? kunshora kuri mama wabyaye. Ni nyoko. Umukobwa yabaye ikirumbo, ngo nawe uzi kurera umukobwa wawe aho yasamye, yirirwa mu bagabo, yirirwa mu biki. Yarangiza Ubu yaba ari mama muzima, ntabwo nari kuba ndi kumwe nawe. None kubera icyo nyine nibyo nshaka, aho gitujyane njyewe mubaze. Genda umubaze aho. Ntabwo ubanze ngusiga ahangaha, n'abarimo. jya imbere ho gitujyane. Uvuye iyo za Kigali uzangiza hey ahangaha, ntungarukire no mu rugo. Manuka tugiye kwa nyoko, genda kagende. Ubundi buriya we ni muzima, ntabwo bagucukuye ntibakumaze ngo arahunga abagabo ba nyina, ahubwo basa bakuzengereje, baragufatanya na nyoko. Ungarukire mu rugo uraburoye. Ariko naru, ariko reka njya gushaka nyira mama ndongo mubwire ibibazo ndi guhura nabyo. Ibi ntabyo rwose, ibi ntabyo.